Simaze kuzura inda. Uyu mugabo yahugiye mu dukira ngira ahantu ari rwose. Kidamage uhugiye mu bice ariko waje ngwino ngira icyo nkwereka ufashe namuhamagariye. Ubu yagiye he? Ahugiye mu bice Kidama. Yego mwabasinga mwibi ni ibiki mw'abantu. Yego bakobwa bashatse. Ni ibiki bonyuhishe? Ntacyo. None se uhugiye muki? Nzajya fura imyenda nimara kuyifura nyibike uzuyambare utigeze ukaba none ugeze aho kurwana. Nakarabye urabana ndi umugore wo gushaka umugabo umeze nkawe. Nakarabye reba na hano. Umva. Yego ahubwo se narebaga ntago nabyitagaho kubera ko nzi ko utari umwana uri umuntu mukuru. None imbyiro zose zaragutonze gutya. Ikintu ngiye kugukorera ubyumva ubishyiramo hano mu matwi. Ngiye kukuzanira situruwe kuko niyo nabona yagukesha. Nawomo oze urabona ngoze bari gutora iki? Ibi ni biki? Si ngende imbere gutora mito. Yewe ziri kujaga. Let's shop hanzo mpereke. Kuko umaze kunanira buri munsi ndagusukira amazi nkayijyana muri dushe wagerayo ukaza umbesha ngo woze none nabone imbyiro zaragutonze kanze ngukura. Umva ndagukuba kurya n'amaraso ari buze nibwo uzemera sha kuko noneho nubyanga ko nanakoza ndahita nduva mu rugo nigende ngari amazi maya ntuzanire situruwaya na womo. Ngubu njyewe ibi ngibi nzabikora. Noneho nagiye kujya nkuba ngiki tugende. Abrafuba. Oya noze. Abo wose. Noze n'ukuri. Urasebya ngo ujye muri dushe. Umuntu w'umugabo nzajya mufata nk'umwana. Ngwana nawe. Amburagira vuba. Abrasi. Kwa ibyo bikweto byawe. Kora usagusa. Noneho ntabwo ushumva. Umuntu unarebaga hehe ko narinzi ko wajyaga wowe. Nizi ndazitumye uza. Ihute. Cyaramo hano. Cyaramo. Ko nashusha gasawayo gaga. Cyaramo hano. Cyaramo. Umva. Ndatuma gukubita Kidama. Ndatuma gukubita. Niyibagiza ko twanashakanye sha. Ukuja daumo. Nasituruwe. Izi njwiri zawe ntabwo zisana hano kandi akoze ubujwiri bwawe. Iri ni ikosora ngo uhaye. Iri ni ikosora
wumve ukwemera haguruka vuba haguruka jya hasi fata inkweto wambaye fata inkweto shaho uzongera wambaye umukara uzongera kubona warwaye imyaka gutya ngo usize ubaye umwera abari kuzajya uhomera we kuri kurira wabaye reka nzanandisha